Imana yavuganye nanjye ko nzarama, ni ukuri kurama kwawe kuri mu kubaha Imana. Bivuze iki? Bivuze ko mu kutubaha Imana kwawe iyo minsi yawe yo kubaho uri kugenda uyigabanya, uko umunsi ukeye uri kugenda uyigabanya. Bivuze ngo mu kurama kwawe kuri mu kubaha Imana. Genda uko Imana ishaka, wubaha Imana ushonje, wubaha Imana wariye, wubaha Imana wambaye ubusa, wubaha Imana wambaye, wubaha Imana urwaye, wubaha Imana uri muzima, wubaha Imana uri umukene, wubaha Imana uri umukire. Tugende mu nzira Imana idushakamo, kuko tuzabeshwaho nabyo. Bivuze ngo niba uri mu buzima ukaba utubashye Imana, ubuzi ko Gehinomu igutegereje. Niba uri mu buzima ukaba utubashye Imana, umenye ko iminsi yo kubaho kwawe ari mikeya. Nitwa Francine Uwamahoro, nsengera kuri ADPR Ibweramvura, paruwase ya Gihogwe. Tugiye kubana mu mwanya wo kumva ijambo ry'Imana. Reka tubanze dusenga Imana. Data wa twese uri mu ijuru, icyubahiro ni kibi cyawe. Nyemerera muri aka kanya uganze kandi utegeke kukuri Imana. Ijambo ryawe ni umutsima utera imbaraga, ijambo ryawe ni umuhigi uhinga akavumbura. Nyemerera Uwiteka Nyiringabo Imana risa n'imitima y'abantu bawe, ni mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye, amen. Reka dusome mu butumwa bwiza mu gitabo cy'Abalewi, ibice 18. Turasoma uhereye ku murongo wa mbere ukageza ku wa 5, ubundi duhanura uko dutegekwa n'Imana. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Uwiteka abategeka kutagira ingeso nk'iz'Abanyakanani. Umurongo wa mbere ukavuga ngo Uwiteka abwira Mose ati, bwira Abisiraheli uti ndi Uwiteka Imana yanyu. Ntimugakore nk'ibyo abo mu gihugu cya Egiputa bajya bakora, abo mwahoze mutuyemo. Kandi ntimuzakore nk'ibyo abo mu gihugu cy'i Kanani bajya bakora aho mbajyana. Kandi ntimuzakurikize amategeko yabo. Kane hakavuga ngo amateka yanjye abe ariyo mujya mwumvira, amategeko yanjye abe ariyo mujya mwitondera, abe ari byo mugenderamo. Ndi Uwiteka Imana yanyu. Umurongo wa 5 ukavuga ngo nuko mujye mwitondera amategeko yanjye n'amateka yanjye, ibyo uzabikora azabeshwaho nabyo. Ndi Uwiteka. Amen. Mana yacu itugirire neza, Mana yacu ishyirwe hejuru, Mana yacu ihimbazwe. Aba ni bwa bwoko Imana yakundaga cyane bw'Abisiraheli. Imana yarababwiraga iti ntimuzakore nk'ibyo Abanyegiputa bajyaga bakora mu gihugu ngize gute mbavanyemo. Imana ishimwe cyane kandi Imana y'amahoro ihimbazwe. Mu gihugu cya Egiputa twibukiranyije, icyo gihugu cyabagamo ubusambanyi bwinshi, habagamo imirimo y'uburetwa itandukanye. Mugabo ntago yanyurwaga n'umugore yashatse, umugore ntago yanyurwaga n'umugabo yashatse. Abakobwa batwaraga inda bakazikuramo. Imana ihabwa icyubahiro. Nuko Uwiteka arabyitegereza, arangije abwira Abisiraheli, arababwira ngo ntimuzakore nk'ibyo Abanyegiputa bajyaga bakora. Imana ishimwe cyane mu gihugu mbavanyemo. Arongera arababwira ngo ntimuzakore nk'ibyo Abanyakanani bajya bakora mu gihugu mbajyanyemo. Imana ishimwe cyane. Muri Kanani hari ubusambanyi, muri Kanani hari ubujura, muri Kanani hari ubutinganyi, muri Kanani hariyo byinshi byangwa n'amaso y'Imana. Mwene data, birashoboka ko Imana yavuganye nawe kakubwira iti nzakurengera, nzakugirira neza, ikabisohoza. Imana ishimwe cyane. Aho ngaho Imana yagukuye
waciye hari byinshi nyine warabitambutse, ariko Imana irashaka kuguma mu muhamagaro. Imana irashaka kuguma kugendera mu muhamagaro. Imana irashaka kuguma kugendera mu mategeko yagutegetse. Imana ishimwe cyane, Imana ihimbazwe. Irakomeza irababwira ngo amategeko yanjye aba ariyo mwitondera, abe ari byo mugenderamo. Mureke tugendere mu mategeko y'Imana, mureke tugendere mu buntu bw'Imana, mureke tugende uko Imana ishaka. Ntituyoborwe n'impiya, ntituyoborwe n'iby'isi, ntibitugushe. Imana ishimwe cyane kandi Imana amahoro ihimbazwe. Mureke tugendere mu muhamagaro, mureke tugendere mu mategeko Imana yacu idushakamo. Haleluya. Ngo ndi Uwiteka Imana yanyu, ngo nuko mujye mwitondera amategeko yanjye n'amateka yanjye, ibyo uzabikora azabeshwaho nabyo. Haleluya. Bivuze ngo kurama kwawe kuri mu kubaha Imana. Kurama kwawe nta mpamvu yo kugira ngo ujye gusambana uvuge ngo Imana yavuganye nanjye ko izanyubakira urugo. Hoya, urwo rugo uzarutegereza urubure. Ni ukuri kwiyera iri muri jyewe yakuntumyeho we wa mukobwa we. Niba uzi ko uyu munsi utwara inda ukayikuramo, niba uzi ko uyu munsi uri umusambanyi, ubwo bukwe Imana ivugana nawe ntabwo uzabubona. Gerageza gukiranukira Imana. Wa mugabo we, niba uzi neza ko ubyara abana ukabajugunya ukaba igisimba, ntago uwo mugisha uzawubona. Imana ishimwe cyane kandi Imana amahoro ihimbazwe. Abantu bari kwitwaza iby'icyubahiro cyo mu isi. Haleluya. Bakareka kugendera mu nzira Imana idushakamo. Nimureke twubaha Imana ku gato no ku kanini. Mu mafaranga ufite wubaha Imana, mu kazi ukora wubaha Imana, mbese wubaha Imana mu rusengero usengeramo, wubaha Imana ahagaragara n'ahatagaragara. Imana idufashe cyane kandi Imana ihabwe icyubahiro. Icyatumye Imana itabara Esiteri mbese igashyiramo Vashiti umutima wo kwinangira, ikavuga ngo ni ukuri ntabaye Esiteri. Ni ukuri Esiteri yari yaravuganye n'Imana. Haleluya. Esiteri yari yaravuganye n'Imana, ikajya imubwira iti ni ukuri mwana wanjye nzakugira umwamikazi. Kandi yareba mu gihugu agasanga umwamikazi ariho. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Icyatumye rero Imana itabara Esiteri ni uko yari yarubashye Imana, akarinda ibyashinganwe. Haleluya. Akagendera mu buzima Imana imushakamo. Birashoboka ko wanyura mu bikomeye. Bibiliya bivuga neza iravuga ngo nunyura mu muriro ntabwo uzashya, nunyura mu mazi ntabwo azagutembana. Ntabwo ubuzima bw'isi bukwiriye kukuyobora. Genda uko Imana ishaka. Wubaha Imana ushonje, wubaha Imana wariye, wubaha Imana wambaye ubusa, wubaha Imana wambaye, wubaha Imana urwaye, wubaha Imana uri muzima, wubaha Imana uri umukene, wubaha Imana uri umukire. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Imana irashaka ko tuyigarurira icyubahiro cyayo. Imana irashaka ko tuyubaha. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Haleluya. Nta kindi cyatumye Sadurake na Mishake na Abedenego ubwo bari mu itanura ry'umuriro, nta kindi cyatumye Imana ibitaho, nuko bari barubashye Imana. Muri kiriya gihugu bari barimo hari harimo imitsima, hari harimo ibintu byinshi bari kurebaho, ariko ibyo babirebye nk'ibibambwe baguma kubaha Imana. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Imana irashaka ko tuyubaha tukaguma mu muhamagaro. Wa mukobwa ukubaha Imana, wa mugabo we ukubaha Imana, wa musore we ukubaha Imana, wa mubyeyi we ukubaha Imana, wa mupapa we ukubaha Imana. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Imana ni umukozi w'umuhanga kandi ishoboye byose. Nta kintu na kimwe kijya kinanira. Imana irashaka ko musubira mu muhamagaro. Wajyaga wubaha Imana utarabona amafaranga, none uyu munsi wa none ntukiyubaha kubera ko yagutabaye.
Bibiliya itubwiye ko ibyo tuzabeshwaho nabyo. Nta mpamvu yo kuba ugendera mu nzira idatunganye utambitse ibirenge. Uyu munsi urimo, ejo wabivuyemo. Imana idufashe cyane. Warangiza ukavuga ngo Imana yavuganye nanjye ko nzarama. Ni ukuri kurama kwawe kuri mu kubaha Imana. Bivuze iki? Bivuze ko mu kutubaha Imana kwawe iyo minsi yawe yo kubaho uri kugenda uyigabanya. Uko umunsi ukeye uri kugenda uyigabanya. Bivuze ngo mu kurama kwawe kuri mu kubaha Imana. Kuko Bibiliya yatubwiye ku murongo wa 5 ngo ibyo uzabikora azabeshwaho nabyo. Bivuze rero ngo kubaho kwacu kuri mu kubaha Imana, kurama kwacu kuri mu kubaha Imana, gutabarwa kwacu kuri mu kubaha Imana. Nimureke twubaha Imana abakobwa, nimureke abasore mwubaha Imana, abapapa mwubaha Imana. Nukuri mugendere mu nzira Imana ibashakamo. Mu izina rya Yesu Kristo, Imana itugirire neza cyane. Haleluya. Haleluya. Nta cyatumye Imana ikintu cyatumye Imana itabara Morodekayi ari ku irembo ry'ibwami nuko yari yarayubashye, aguma kwisuzugurwa, aguma kubaha Imana, aguma kwicara ku irembo ry'ibwami ariko afite isezerano ry'Imana. Icyatumye Imana imutabara ikamukura hariya ku irembo nuko yagumeje kubaha Imana. Imana idufashe cyane kandi Imana itugiriye neza. Imana ni umukozi w'umuhanga kandi ishoboye byose. Nimureke tugendere mu nzira Imana idushakamo, mureke tugendere mu mategeko y'Imana, twubaha Imana, twubaha Imana. Imana yacu itugirire neza. Imana yacu ni umukozi w'umuhanga. Umugabo witwa Dawidi, Imana iza kumutabara imukura mu ishyamba. Haleluya. Iramubwira iti mwana wanjye ngukuye mu ishyamba, ngukuyeyo nkugize umwami. Ni Imana igirira neza abatarize nabize. Imana yacu ntabwo irobanura ku butoni. Imana yacu ntabwo ireba nk'abantu. Imana yacu si umuntu ngo ibeshye kandi si n'umwana w'umuntu ngo yicuze. Icyo dusabwa twebwe ni ukuyubaha gusa. Nta kindi Imana idushakaho usibye kuyubaha gusa. Nta hantu kure Imana itagukura, nta na kure Imana itakugeza. Icyo Imana ishaka ni umutima wawe gusa. Umugabo witwa Samweli, Imana iramubwira iti genda ujye kwimika umwami kwa Yesaya. Ngo ageze mu rugo kwa Yesaya, ngo agezeyo asanga Shama arahari, asanga Aminadabu arahari, asanga n'abandi bana barahari. Ngo akibona Shama n'amaso y'umubiri, ngo atangira kuvuga ngo uyu niwe rwose, nta wundi ukwiriye gusimbura Sawuli ku ngoma, ni Shama. Ngo agiye gucurika ihembe, Imana iramubwira iti gasopo, ntago yari we nahisemo, ntago yari we nshaka. Agiye abonye Abinadamu aravuga ati ni ukuri uyu nguyu niwe ukwiriye gusimbura Sawuli ku ngoma. Noneho birangiye agiye gucurika ihembe, ijwi ry'Imana rimuzamo riramubwira riti ni ukuri ntago yari we nahisemo. Imana ishimwe kandi Imana y'amahoro idufashe cyane. Ngo nuko arabahetura, ahetura abana bo muri urwo rugo. Ngo nuko aratangira aravuga ati ariko se ko nzi neza ko kuva kera ntigeze mvangirwa na rimwe, uyu munsi nibwo mvangiwe. Ngo abaza Yesaya, aramubaza ati ariko nta wundi muntu ubura muri uru rugo. Imana idutabare kandi dufashe cyane. Ngo nuko ngo baramubwira ngo hari akandi ngo kagahererezi, ngo ako ngako ngo kari mu ishyamba. Samweli aravuga ati noneho ntimuri burye ntimuri bunywe uyu mwana ataragera hano. Imana ishimwe kandi Imana y'amahoro itugirire neza. Ngo nuko bajya kumureba, bajya kumushaka iyo ngiyo mu ishyamba. Ngo nuko ahageze, mbese akigera imbere ya Samweli, ngo nuko Uwiteka abwira Samweli, aramubwira ati nguwo umutima wanjye wishimiye. Imana idutabare kandi dufashe cyane. Imana ntago igirobanura ku butoni, ntago ireba isura, ntireba igihagararo. Imana yacu ireba mu mutima, ntiyita ku mashuri.
Haleluya. Icyambere ni ukuguma mu muhamagaro, icyambere ni ukuguma ku Mana, icyambere ni ukuguma kuyiringira. Imana idufashe kandi itugirire neza. Niho haturutse ririya jambo rivuga ngo antunganyirije ameza mu maso y'abanzi banjye. Haleluya, haleluya, haleluya. Mana itugirire neza, Mana idufashe cyane. Banyarwandakazi tugume mu muhamagaro, Banyarwanda tugume mu muhamagaro, abanyamahanga tugume mu muhamagaro. Mana irashaka ko tuguma kuyubaha. Yaravuze ngo erega icyubahiro cyanjye ntago zagihundi. Ijya gutuma Mose yabiramubwiye ngo genda ubwire Farawo ko nduwo ndiwe. Haleluya. Mana ishimwe kandi Imana y'amahoro itugirire neza. Mana ni umukozi w'umuhanga kandi ishoboye byose. Imana yacu ihimba. Tugiye gusenga Imana bene data, tugiye kwinginga Imana idushoboze kuguma mu muhamagaro, uguma uko wahamagawe. Wajyaga wubaha Imana ukiri umukene, none ubu yaragutabaye kugirira neza. Uri mu gihugu cy'i Kanani ariko ntunyuzwe n'umugore washatse, uri mu gihugu cy'i Kanani ariko ntunyuzwe n'umugabo washatse, uri mu gihugu cy'i Kanani wa mukobwa we. Imana y'amahoro yaguhaye akazi ariko uyu munsi urakuramo inda uko bukeye n'uko bwije. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Tugiye gusenga Imana, mugaruke mu muhamagaro, mugaruke ku Mana, muve mu byaha. Yoba bivuga neza, aravuga ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge, ngo kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Mana yacu tugirire neza, Mana yacu ihimbazwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mana yacu ishyirwe hejuru. Mureke tugume mu muhamagaro. Isi yere kutuyobora, ahubwo tuyoborwe n'umwuka wera, tuyoborwe n'umwuka w'Imana. Haleluya. Reka dusengane n'umuntu waguye. Mana irashaka kubyuka. Wahoze usenga ariko uyu munsi ntugisenga. Mana irashaka kubyuka. Mana irashaka ko usubira mu nzira. Mana irashaka ko usubira mu nzira ukaguma mu muhamagaro. Hanyuma dusengane n'umuntu utarakizwa. Mana irashaka kukizwa, ugatera intambwe ukava mu ivata ry'ibyaha, ukava mu isayo. Imana ikakugirira neza. Nukuri nasomye ijambo muri Yesaya 55. Yesu abwira abantu, arababwira ngo nimuze ku mazi. Abafite inyota n'inzara nimuze ku mazi. Ngo ufite ifeza aze, n'utarifite nawe naze. Yesu ntawaheza. Mwenda watamutsemo kabiri byari bisobanuye ngo buri wese yigerereyo. Mana ishimwe kandi Imana y'amahoro itugirire neza. Tugiye gusenga Imana. Mana mbese iduhe kuguma mu muhamagaro, iduhe kuguma uko twahamagawe, iduhe gukizwa neza tumaramaze, tugende mu nzira Imana idushakamo, kuko tuzabeshwaho nabyo. Bivuze ngo niba uri mu buzima ukaba utubashye Imana, ubuzi ko Gehinomu igutegereje. Niba uri mu buzima ukaba utubashye Imana, umenye ko iminsi yo kubaho kwawe ari mikeya. Haleluya. Bagiye batubanjiriza abo ba Dawidi. Yabwiye Salomo, aramubwira ngo nukuri mwana wanjye, ngo jya umenya Imana ya so. Ngo nari umusore none ndashaje, ariko sinari nabona umukiranutsi w'Imana arekwa cyangwa ngo asabirize. Mana itugirire neza. Haleluya. Kurama kwawe kuri mu kubaha Imana wa mukobwa we, kurama kwawe kuri mu kubaha Imana wa mupapa we, kurama kwawe kuri mu kubaha Imana wa mubyeyi we, kurama kwawe kuri mu kubaha Imana wa musore we. Mana turagushimiye, tugushimiye ijambo ryawe. Ijambo ryawe rirera, ijambo ryawe n'ubuhanuzi butavangiye. Nyemerera ijambo ryawe rimanukire mu mitima y'abantu bawe.
abaguye Uwiteka ubabyutse, kandi n'abatarakizwa Mwami Imana ubaha agakiza. Uwiteka Nyiringabo Imana, n'abiyobagiza inzira kandi bayizi, Uwiteka unyemerere umanukire gukora imirimo n'ibitangaza ku bwoko bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Umanukire guhembura, umanukire kuyobora abantu bawe mu muhamagaro, bagume kugenda, bagendere mu byo ubashakamo, bagendere mu nzira yo gukiranuka. Aho ngaho niho bazahuza nawe, aho ngaho niho uzabasanga mu nzira yo kugukiranukira, aho ngaho niho bazakirira kurama, aho ngaho niho bazakirira guhembuka, aho ngaho yego, aho ngaho niho bazatabarirwa. Imana ishimwe kandi Imana ihabwa icyubahiro. Ngo ukomeza kubana n'ubwoko bwawe kandi ukomeze kubushyigikira, ukomeze kuburwanirira kandi ukomeze kubuneshereza. Ni mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye, amen. Ukeneye ko tugufasha mu buryo bwo gusenga, waduhamagara kuri nimero 078 544 332 8 078 544 332 8. Imana y'amahoro iduhana umugisha, amen.